Yuko Umwami Imana izantabara. Nicyo gituma njyewe ntamwara. Sobanurira wa. Hano ku isi sinshobora kukuramya nguko bikwiye, ningerayo nibwo nzaririmba maze kwambara undi. Ah, Sandrine! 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 Ako ubwo uba uri mu biki? Ntabwo uzi kuko ngiye gukaraba nkajya gusenga koko? Waje ukamfasha ugateka ibi biryo. Kubona amateraniro agiye kuntangira na koko mfashije ukaza ukabuteka, nkareba ko nagenda ndiye, iriya mitonore nayo ukayitonora. Ariko nta n'isoni, uratinyuka ukavuga umbyuke wambaye inuza agasharupe kanjye? Nta n'isoni? Ubundi wazaguza isume yawe n'amafaranga ukorera mu gasharupe kanjye koko? Ako se muvandi? Iki se? Nk'uko ndabizi, nta sume ngira, sibyo? Nta n'akazi ngira. Akazi ngira ni ntica n'ikizi. Uragira ngo nzayigura? Wazakuyemo make se ukagura isume, ngewe ibyo nzabivamo. N'ikijumba naraje ku isahani koko urakindyanye. Nakirya se? Njye ntabwo nari nshonje. Basi wariyeho igice, ako gasigaye nanjye. Ariko umuntu w'umugabo arya ibiryo byaraye mu nkono. Mbabarira cyane. Sha, wambabariye ko nshonje nabi. Igihe wabyukiye utaranateka, ubu simba niririye. Koko biranabira. Nubwo gasigaye ari gato, wampa nkaryaho kabisa. Urya karya umunsi uzarya n'ibitariye gusa. Urabona ahangaha imbere bitakiriyeho, nta n'isoni reka. Uri igisambo gusa, uzandira no mu nzu. Oya, teka vuba nirire ahubwo ndumva kuza. Reka nze pe kuba nonoraho gakeya kuko nshonje, ndebe ko narya. Naho ubundi se wowe tugenda ahubwo. Reka ngire vuba njye gusenga. Usenga? Ubu n'umugore arantegereje ngo tujyane. Kagira inkuru! Ariko narumiwe, mfite musaza wanjye w'igihwinini koko. Yewe ndaba numva. Ibi bijerekani wanditseho amazina yawe ngo ni Sando Sando, sha wowe tuzabita. Ahaha, ubwo ibyo woga utumuka kagwa toyiwe cyangwa ubireke nsakuze. Ndoga pasiporo, nakerewe. Umwanda ugira wirirwa mu busogoro bw'ingurube. Icyango kiri hese? Wikimbaza, njye se ndabishinzwe? Ndagaswe ako uzananyicira ahari. Mana yanjye, ibu yawanyishije simba nigiriye kuri mapu nari mbonye. Mana. Wigize slay queen, dore ukuntu witonozwa. Ninshaka. Gera vuba. Nzazange- Dore n'umuriro urazimye. Njya nunama Izo muri aya nazo- mashyiga, ndaje cyahoze ndapfa kubiteka kuko nshonje. Cyangwa nacyo birutwa no gukaraba isabune yonyine. Nuko uyu munsi nashiriwe, nabuze umuntu wajya kungurira inkoko, nawe undi sinakabihemwemo. Bimaze nk'i- Ibico gusa n'amafumbire y'ingurube. Yewe nsaba uwo mukobwa mukundana hano, wasanga ari umukobwa mwiza. Mana, umukobwa kirimo ibigo. Akuze uko chéri wanjye wagira ngo akaraba inshyushyu akisiga ubuki, wowe ubwo uramuzi shahu we. Ndamusabiye kuko umva uzajya umunukira, sinzi Imana, ngo wasanga ari n'umusirimu mwiza umeze neza, agakunda ikibonye nawe. Inyamwanda gusa. Ndebera ko nta mvuvu zisigayemo. Nsakuriza njye se murebera, ndi umukozi wawe? Jya kureba uwo mushiri wawe ugakureba. Amateraniro agiye kuntangirana, saa 2 zirageze. None ubwo muba musenga ibiki koko? Ewe, naho abasenzi babuze koko. Kereka nk'iyo imvura inyagiye. Ibaze ni ukuri ngo uri umusore, ngo ufite chérie. Ewe, ntugaseke koko. Mama, mama, mama. Ubundi ubwo musenga sangane? Iteraniro ritangira saa 3 se. None reba saa 5 zirageze. Ewe, cyangwa shaba wigiriye kwibeta ubeshya. Umva se, ahubwo ugerageze ujye hariya hepfo mu gisambu, ushikuze ibyatsi, uhereze iriya ngurube, bose ataza kuza kudutesha umutwe. Hey, ahubwo ndagusetse rega, kiratinyuka kikavuga n'udusharupe twanjye kiri kwanguza. Njye njya kwahirira ingurube nubwo aducumbikiye, ntayo nakahirira. Ahubwo nuva gusenga uze uyahirire, kuko njye ntabwo njya kwahirira ingurube uko ungana gutya. Njyewe ubu wambona yaguseka. Ahubwo sigaho, sigaho, ntabwo najya kwahirira ingurube. Ako gasuzuguro uzatuma batwirukana. Nashake azatwirukane, njye ntabwo najya kwahirira ingurube bibaho. Ni wowe ukwiye kuzahirira kuko ni wowe musa. Kwigonda bisigaye ari ikibazo, niba ari inzara. Teka vuba mwana, cana mu ziko, urabona bitagiye gupfuba. Rebera ukuntu wihagaritse aho ngaho, umuriro wazimye burundu. Nkawe uzavuga ko umaze iki, kandi n'ikijumba nirarije ubyutse ukinunga? Ntawe uncanyemo, wisakuriza ahubwo wimarira amabuye. Yanjye we, ni kumarira amayinite. Wimarira amabuye, wowe ucane n'utawucana ureke. Ubundi umaze iki? Cyo kwijabagura. Ushobora kuza ugacanamo bize bikure, ndangiye icyo ungaburira. Nangisha ngo rwose rwose naka rwose mu mujyi. Mwana we, Sandiri, urangora, urangora pe. Iyo wibye ukuntu kiba kiminduriye agasharupe gusa. Icyo mpfa nawe ni kimwe. Iyo uvuga agasharupe wagira ngo si inote ya 2 wanyatse ngo ujye kukagura. Wakaguze mu mafaranga yawe cyangwa ni ngewe wakakuguriye? Waramaze kuba warayamaze se, hariya wagiye kunshagura. Ubu se ntabwo mba nkakenyeye? Agakira avuga nta n'isoni cya cyarwaye amavuta. Ubundi ubwo wowe turavukana cyangwa baragutoraguye baba bambeshye? None se mushiki we, barakubeshye? Nakabaye nkubwiye abo uzajya kubaza, ariko nuko nabo twabashize kure. Mwana we. Nuko nyine nagomba kubaza wowe rero. Noneho wanazimye burundu. Uzimenye ndabandebe. Kungaburira. Kibiriti se? Kibiriti si bagiye kukibaza boss. Umva, ngiye gusenga, uteke cyangwa ubyihorere. N'ubundi ni wowe urya nk'inzu ihiye rwose. Ndabona ari danger, ntabwo nasiba gusenga ngo ni ibyo ngibyo. Naje ndapfa kubiteka kuko nshonje, nta kundi ese nagira. Wacanye ko uze kunsigira kandi. Mwana we. Ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho imenye ibyo byose uko bingana, ntibaza ukwe ko numva nkubwira. Satani igiye kumfatira ku mabyi, ariko ndanya ku rusengero tu. Mwiriwe. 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 Mukire. Meze bite? Ni sawa. Ko mbona utangiye kujyamo ra? N'ibiraho nyine twe. Meze neza. Ni good pe. Birahiye se? Abishya si biki. Biraho, ndashonje nanjye, ntabwo birashyira mu kanya gato bihiye. Ko watinze se? Harya Rudoviko yagiye? Kuko nabonye akaraba ngo agiye gusenga, simbizi pe. Ugiye gusenga? Ariko se mba mubaze, Sandrine. Karame. Ubona ukuntu uri gusa. Usese. Ubona uri umukobwa mwiza ukeye. Ariko reba ino mbuga. Ubaye. Ibyatsi, nta guharura. Ariko mama narabahaye ino nzu ngo muyibemo ari ukubanga. Ni ukudukunda nyine, ntabwo ari uko wari utwanze. None se wabura iki? Ariko nta kibazo, ariko muri iyi minsi nari muzeho gakeya, ejo nzabifatira umwanya nyine mbikosore, nta kibazo, ntugire ubwoba. Ariko namwe mujye mugerageza rwose. Nk'umusore waza kugusura akaza agasanga hano hantu hasa gutya. Uyu nsetsa usa, ngewe ko mbasangayo, urumva yaza kwiteza iki cyaro nyine. Aya ntabwo yaza tu. Njyewe ubwo ndakatisha nyine nkamusangayo, ntabirenze. None se ubwo Rudoviko wagiye gusenga, ingurube zanjye zariye? Ese si ubireba? Niba yasize atazarengeye, ibyo birandeba. Ntabwo bikureba. Ingurube, reba sando, nyitegereze undebe, njyewe ndi mu ngurube, ndi kwagira, uzi ukuntu binanuka? Niyo brother bivuyemo mba numva atananyegera maze. Biranuka. Binuka kubi pe, sinanabikoramo no mu buzima. Kandi ubwo umusore akagurira akabenzi wakarya. Akabenzi se sha. Urebye akabenzi kararyoha nanone, ariko akaharana gatandukanye n'akahara mu kiraro mba ndeba pe, ntabwo bihura. Rero utagira ngo wenda turi guseka, utaza gukora ibintu, utaza kubigira burage. Ngiye nje hano mbabaye. Urumva? Ni uko Rudoviko ntamusanze hano. Ubundi njye nari mfite gahunda yo kubiruka nkagenda nkazana ababishoboye. Rwose oya, nawe aya muratubabarire, turaje turiga ukuntu Jyewe tubikosora. mfata imitungo yanjye nyibahe. Nyine ndaje, turaje turabikosora pe. None nta kintu na kimwe muri gukora. Oya, n'izo ngurube bose, reka tubyumvikane, n'izo ngurube ntazahira, nabirenze, umuntu aba ari kubikinira nabi. Nagenda nkazana abandi, urumva, Oya. babishoboye Oya, ntabwo bakabijyamo. ariko ibyo ari ngombwa, turaje turabikosora, ejo uzagaruka hano ibintu byose ari smart, bimeze neza, ibi byose uzasanga ntabihari, ni ukuri. Ariko se nana, ubu koko ibiryo muba mwatetse muri urugo rwanjye, muzi bana banjye koko ma, ibi ni ibiryo koko, ari amafunguro koko muba mwatetse? Gushyushya buriho buri munsi koko, ubu muranyobera hano muri runo rugo. Ibi biryo muba mwatetse, muba mubona umushyitsi aje twabimwakiriza koko? Oya mami, umushyushyo ni wo mwiza. Gushyushya buri munsi, buri munsi mu rugo, buri munsi koko, urugo rwabuze iki? Mwazamuteka ibiryo by'iki tukarya tugahaga koko? Rwose ni Beatrice. Ubu se ngewe ko nabyutse nigeze njya, kandi ari njye muto, ubu se sinshonje? Ariko mama, ni ukuri nubwo ari umushyushyo ntacyo utwaye, biragera saa sita twahishije ibyo kurya. Reka ahubwo tubanze tubisengere tubone kurya. Ugize mbiki? Tugiye kubanza gusengera bino biryo tubirye. Ubisengere bitubuke se? Si gusenga ni ibiki? Gusenga uratwara umwanya w'abantu ngo urasenga ibiryo bibiri mwashyize aha ngaha, muba mwiriwe aha ngaha, mumpereze n'ibindi. Reka banza. Ese muba musenga icyo? Ko ashobora gusenga nubwo twatinze kurya saa sita. Izo nzoka z'abarokore zirantamye. Data, dusengeye twiriye, mureke. Mana data, turagushimye. Sandrine. Karame. Rudoviko nava gusenga ayo masengesho yagiye kuzanyicira amatungo, umubwire angereho, aze yahire vuba, ibintu byose abikore ahita aza mu rugo. Nayo ndamubwira. Imyenda idafuze n'inkweto zawe ntizihanaguye, kandi agomba kujya abikora byose. Nayo ndamubwira bose, ntugire ikibazo, ndamubwira naza abikurikirane, nta mutima. Ariko nawe ntabwo kuba uri mwiza biva muri iriya mitungo, kumbwira ngo ntabwo wakwahirira ingurube kandi kuyirya ushobora kuba. Nyine nawe aho ngaho ushatse gushyiramo inyuro, naribi ndabikosora, nta mutima mubi rwose. Ariko nta telefoni mugira? Telefone turayifite, niguze ariko muri ino minsi. Oya, wowe umubwire yuko njye mushaka nyite. Ntaribi, naza ndamubwira. Ajya akemura ibyana, ariko n'ibyanjye agira ibiki. Arabikemura, na ziriya ngurube barazitaho. Hanyuma ejo ngaruka nsanga hano hantu hasa neza. Nta kibazo, turabikosora, ntaribi ndabikora. Ndazana ababishoboye. Oya bo, turabikora, ntabibi, ntugire ubwoba, turabikosora. Ibi byose ureba uzagaruka ibintu ari ruzungu, erega n'ubundi ntitwabanye na Nigire kazi, ubu ngubu nari nigomye. Ntabibi, n'ubundi ntitwabanye nabi, gerayo. Ubu abakiriya bambuze. Gerayo, ntabibi, ndaza kumubwira naza. Nawe wirirwe. Sawa, wirirwe. Turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ko waturinze. Mana, ahabwa icyubahiro. Umwanya nk'uyu rero tubonye ibyo kurya. Mana, turakwinginze kugira ngo ubyeze. Amina. Mana, urikuremo ikibi n'igisa nacyo. Izina rya Yesu. Kandi n'abatabibonye babashe kubibaha mu izina rya Yesu Kirisito. Amen. Imana byongereye. Muryoherwe. Mwaramutse, mwaramutse. Ni karibu. Mwaramutse. Utaramutse neza. Muraho, komere, muraho. Ko mura mwabizindutse ra? Aya ni umushyushyu nyine. Mushyushyu, muryoherwa. Ni karibu ku meza. Ku meza. Usanze turi gusoza, ariko ni karibu. Se nari kunyura ku mukobwa wanyu ngo tujye gusenga, dore amasaha yagiye. Ahubwo se ko wa mungani munarekeye aho kurya? Ariko ni karibu, nubwo usanze turi gusoza wakuramo, nta kibazo. None se nta kiyiko muba mufite se? Ese cyo si cyo? Buriya njyewe ntabwo ibi bintu biba bimeze nk'intuza, nka kidida njya mbirisha. Hari na ka kamurari se? Ubundi ibi bintu rero bimeze nka za majagu bibangamira umuntu ushaka kwirira kandi ufite appétit. Aka gasenda ni fresh. Nari ngiye kureba Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, tujya gusenga. Wowe gira Kandi vuba twanakererewe. Gira vuba tugende, amasaha yagiye. Yego, ndagira vuba. Cyane. Ambasaderi w'umushyushyu hano ashyushya neza tudusenda two. Rero wa mubyeyi we, mfite mushiki wanjye mu rugo. Yego. Niwe tubana, ariko ni igisambo ku buryo yari yanyimye no kunuze no ku kijumba nari nirangije. Yo, yaguhemukiye disi, ndeba hari hakeye. Ariko Imana ingiriye neza, kuba nyuze hano bimbereye umugisha. Ubu ngubu mu rusengero ningeramiyo bazajya batera haleluya amenya. Yego rwose. Kutabanguka ngo tugende. Undanire n'amazi nkarabe. Inzara ni mbi, inzara ni mbi.